Bakunzi b'umuco nyarwanda mu mujyi w'ibirari by'insigamigani, muraho neza, murakoma, nimugire ubugiri mu bugingo. Uyu munsi tujya kubagezaho insigamigani igira iti: "Yagiye kwangara." Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu yikuye ubususuruke maze akajya guhobagizwa n'akaga imihanda yose, nibwo bumva bagize bati: "Naka yagiye kwangara." Uwakomotse kuri Nyiramataza Mukarukari ahasaga mu mwaka w'1400 yikuye ubususuruke maze ajya kwangara, agezeyo hamuhindukira inka y'inkungu maze atangira guhobagizwa n'umuruho. Mibambwe Sekarongoro, uwo bitaga Maboko atanga atiziganya akaba rugabisha birenge, yari afite umugaragu we, maze uwo mugaragu akitwa Rukari. Uyu Rukari rero yari umutware, ndetse akaba umutware ukomeye w'insanga. Yaramutonesheje maze aba umutoni w'akadasohoka karahava. Tubibutse ko Rukari yari afite umugore umwe rukumbi witwaga Nyiramataza, yari yaramukundwakaje, ndetse bamwe bavuga ko yari yararengereye. Babifatiraga ko yari yariyemeje kutazamuharika. Aha kandi Rukari yari afite ingo nyinshi, ariko izi ngo ngo zagengwaga na Nyiramataza. Muri izo ngo za Rukari twavuga nk'urwo yari afite i Rugobagoba hafi ya Kamonyi, hakaba kandi urwo yari afite mu Bugari na Bugoba, aho ngaho ni muri Rukoma. Tubibutse ko iyi Rukoma nayo iherereye mu karere ka Kamonyi, akaba ari Rukoma na Ngambo. Urwa gatatu rwari ruri Bugaragara na Shyorongi bya Bumbogo bwa Huru. Urundi rwari Izoko na Mugina, aho akaba ari mu Buyaga, aho akaba ari mu Buyaga bwa Byumba. Hakaba kandi n'urwo yari afite rwari mu Rw'intebe rwa Rukara, aho akaba ari mu Buganza bwa Ruguru, imisozi yo hagati y'izo ngo kandi ngo yatwarwaga na Rukari kuva i Rugobagoba kugeza Intebe yose ikayoboka Nyiramataza. Nuko Nyiramataza Mukarukari abumba ibya Rukari byose, arakira, aradabagira karahava. Nuko umurenge uramusaguka, maze bituma inshuti z'umugabo we n'abagaragu be ndetse n'abaturanyi bamubatiza bagira bati. Byatumye abaturanyi, inshuti ndetse n'abagaragu bamwegera maze baramubaza bati: "Mbese ureba uko ubukire bwawe bungana, igituma Nyiramataza yakwihariye muri ibyo byose ni iki?" Nuko Rukari arabasubiza ati: "Sinziharikira umugore, nzamutunga wenyine." Maze abari aho bose bakurayo amaso. Ariko bakomeza kungurana bagira bati: "Si gusa, ibyo ari byo byose Nyiramataza yaramuroze." Nuko ibyo yamubwiye biherereye, agahuta ajya kubibwira umugore we. Bibaho bityo, imyaka irashira indi irataha. Bukeye bwaho ariko hakaba umugabo witwa Ngara wari utuye i Gahini na Rukara, azindukira Intebe kwa Rukari. Tubibutse ko aho niho Nyiramataza yari ari. Asanga Rukari yagiye Induga mu Rugobagoba mu rugo rwe, aravunyisha maze bamubwira ko Rukara adahari. Nuko Rukari kubera ko atari ahari Ngara arababwira ati: "Ngaho nimumbwirire umugore we aze mumutumeho." Bashyikirije Nyiramataza ubutumwa, nuko nawe arababwira ati: "Ngaho nimumubwire aze." Nuko araza, bararamukanya, barahoberana cyane, maze bishyira kera baraganira sinakubwira. Ngara uwo rero ngo yaringaniriza kabuhariwe, agasetsa cyane agati kagaturika kandi kakamera. Ngo Ngara uyu nguyu yaganirije Nyiramataza cyane, aramunyura, maze bituma amwibagiza n'umugabo we. Nuko ngo baje kuzura baba inshuti cyane, mbese nk'agati k'inkubirane. Nyamara bukeye Rukari yaje gukubuka mu Nduga, asubira iwe mu Buganza, ariko ngo ahageze. Nyiramataza ntiyongeye kumwikoza. Rukari yageragezaga kuganiriza umugore we Nyiramataza, ariko ngo akamureba nk'icy'imbwa ihaze, akamusuzugura cyane kubera ko umushyikirano we na Ngara wari wamuhugije umugabo w'i Rukari. Rubanda rero ngo rwaba rwarakomeje kubihwihwisa, rubanda ngo rwakomeje kubihwihwisa ko Nyiramataza Mukarukari asigaye yinubira umugabo we, ahubwo ko ngo ahora atekereza Ngara. Nuko Ngara amaze kumenya ko Nyiramataza asigaye yirirwa ari we atekereza, ahubwo akimyoza umugabo we ari we Rukari. Nuko Ngara afata umwanzuro wo kugenderera Nyiramataza, ajya kumwirebera ngo amuganirize nk'ibisanzwe. Nuko binikiza ikiganiro kimaze kunoga, Ngara araterura aramubaza ati: "Mbese waje nka kwicyurira tukajya kwibanira ukabisa Rukari?" Biba nko korosora uwabyukaga. Nyiramataza nawe ati: "Ahubwo nkuye mu isoni, n'ubundi sinkwiye gutungwa na kiriya kiburaburyo, kiriya gihondogoro." Bahera aho barashemekeranya, inama iranoga. Nuko sinakubwira, Nyiramataza iryo joro yaraye ataraye. Nuko mu gitondo ageze kuri Rukari ari we mugabo we, araterura ati: "Urabeho, ngurwo urugo rwawe." Nuko Rukari nawe aramwimura, Nyiramataza yigira kwa Ngara. Nyiramataza ageze kwa Ngara ahasanga abagore batatu, nuko abamo uwa kane. Ngara nawe aramukundwa akaza by'amareshya-mugeni. Ariko iminsi ye y'ubuki imaze kurangira, Ngara atangira ibihe bye byo gutaha mu ngo ze zose nk'uko yari azifite. Ariko Nyiramataza abonye Ngara amaze iminsi 10 atamugeraho, aramurakarira cyane kubera akamenyero ko kwa Rukari yari yarihariye igihe kirekire. Kandi tubibutse ko Rukari uyu nta wundi mugore yari yaramuharitse. Nyamara igihe cyarageze, Ngara atungutse kwa Nyiramataza, umugore akimukubita amaso ashyira hejuru agira ati: "Ntabwo nashobora gutungwa n'umugabo uraraguza." Nyamara Ngara yaje gufatwa n'ubushungu. Twibutse ko ubushungu ari uburakari bukabije, maze ahamagaza ingobyi bayisasamo igisura cyari ikimenyetso cy'umugore usenzwe, nuko aramusenda. Iyo ngobyi ngo bayishyizemo Nyiramataza, iyo ngobyi ngo bayishyizemo Nyiramataza, nuko baramusenda, baramuheka, maze iyo ngobyi yerekezwa iwabo wa Nyiramataza nk'umugore koko wari usenzwe. Maze bwa bukungu na bwa bukire na wa mukiro w'akataraboneka bigenda nka nyomberi. Nuko Nyiramataza amaze gusendwa, umuruho aramwokama, aratinda harakarahava. Guhobagira imihanda yose, rubanda bakamushinyagurira, abamubonye nabo bakamushengerera bamuvugiraho bati: "Reka abone niwe wikuye kwa Ngara." Abandi bati: "Ntabwo yahikuye, ahubwo yarasenzwe." Bati: "Ahubwo reka abone niwe wikuye ibususuruke, ngo ahagiye kwa Ngara." Nuko kuva ubwo umuntu wese witeje ubususuruke bitewe n'umurengwe, akajya kurindagira azerera, bamubona bakagira bati: "Yagiye kwa Ngara." Bakamuvugiraho bati: "Naka yagiye kwa Ngara aka Nyiramataza." Kujya kwa Ngara, guhobagira cyangwa se guhobagizwa n'umuruho. Kujya kwa Ngara ni ukwikura ibususuruke maze ugahobagizwa n'umuruho. Turabashimiye uburyo mwateze amatwi insigamigani "Yagiye kwa Ngara", kandi ntimugahweme gukurikira izindi nsigamigani kuri uyu muyoboro wa YouTube twabashyiriyeho. U Rwanda rugume kwanda.